Ngukunda ni hahandi. Njyewe umukobwa wa pasiteri? Ni hahandi nzagu Umva. Ejo tuzasohokana se ibyo biziba, ariko wa mbwa bundi urumara cyangwa? Umwana wagize no wagize kubona ibyo biziba, ariko wa mbwa bundi urumara cyangwa wazamuka? Cyo guhagarara gutya. Wowe umva se, kuzana muri byose wirushya nawe. Abaginga bavuye iwanyu mutazi aho mugiye kujya. Ahubwo zibona akamaro kuri ndabatekeye umunsi ntabwo n'umundoroshe. Agutekeye no wari uguteka, ntabwo wari kuza hano. Mu muginga kagasa. Wazi mwase nkajya kuhaha. Aho ufite ikibiriti ngo nishyire agatabi mwana inywe. Funga nkwereke. Oya mwana, njye mfite ikibazo gikomeye. Wowe manura ibi ngibi bijyane, ureke itiko. Wowe amaguru yavana mu nka by'imbwara. Kagiye kaba kaje gutega aha ngaha. Umukenya ngaba arabanza arashaka umuceri. Cup cup cup, ariko mana we, uburushyi we. Ubundi ko mwantwaye igikoresho mwabashenze? Zana hano kazi. Kazabe. Njye ngiye gukoresha. Wakoze. Ngiye gukoresha intoki. Aho kubona mwase umuntu akazajya yihigira ukwe. Areba ko n'ubundi. Abagabo! Hano umucanga n'ubwo atari biziba mugingo. Ntaho kajya koko. Ubusami. Uzi ibyishimo. Yesu. Ibyishimo birahenda. Amafaranga ni ukuyarya. Kubita hasi hejuru. Umwana iyo mubonye. Nyarwanda. Umwana iyo mu nganda murajyunjyucyucya. Ariko kamusatsi. Uyu muginga duhure n'umwana ndaza kumukwereka. Ejo bundi. Umva se umva se. Umva sitari wayisenze. Igijama Ukuntu cyamaze. asa Uraseka. Asa umusazi oh unajye. Nge Reka mutere story man. Uhura n'iki bebe hano mu nzira. Cya kindi mwana. Urugo rwa sister rwo kwa ntuza kwa. Uvuge mukora mani, imodoka igiye kuza Ako gupakira. bwamaze maze mutere story. Utukora byose Mwana- akazi yapfuye atarakara. Nta umushenzi w'umuginga ntamenya n'akazi akora. Yego mwana karakara. Ntamenya ko ari ikigo kirirwa cyitaba amaguru ukuntu ibiguru bisa n'ukuntu mu maso gisa. Kiba cyariwe kigatwa. Nese umubwira umutima. Kiba n'umutoto muzima wa none wane. Wumve ngo ni wane. Ane. Nobizwa Wane. ni wane. Urumva? Nta n'ikijama kimwe ati uriya musista njye namukunze. Ese wa muswera we urajya ukunda udafite Amani n'ijana. warekera, we niwe wari waguyemo ma. Wari waguyemo. Ntikatiyobye. Umuginga ati namukunze. Ngaho se. Zana. Njye n'ukuri kw'Imana sinjye kubeshya. Amagambo gusa. Kwipuranye mwongereho desa. Namuteretse. Avuga ashaka kunywa ibinini. Kihorera. Ase nano Binini se. murangiza amaso kuri agakabutura nari mfite. Nese hano ni kwa. Hagufa kwa rwica. Sinwaseragere. Dore kutaha cy'imvene. Reka mbatere story man. Uzi cya gicucu nakumva Wisubiyeho. nyita igicucu. Wa mugiga kwa Steve man Rubanguka. Agira ishya abateruye boro. Rubanguka se? Cyari nabo nakibwira kuza ngo Uyu ni tujyane mu umuntu kirombe abasamo. kirabyanga. Ya nk'iki kuntu gisa ariko man gukora ntawe byishe. Nushaka kujya uzayigaragure ma ukine na pa utere pa. Babatipe ntabwo bajya babyumva. Banze Oya gukora. Rubanguka wavuze. Ubu se si abajura. Uzi imyaka bamukatiye? 20. Ubu se ntabaye imbwa. Ariko njye Naba niviriye mu kazi mani bikaye. Aba ba mbere mani kumbwira ngo agacupa mani. Agacupa reka kukaminina wakaminina. Njyewe hari abadamu njye Ariko wakaminina ngo wakakoze. njyewe ngo ntago. Ntago kabisa. Aha ntabwo wapfa kwisukira. Uzi icyo ngiye gukora? Icyo ngiye gukora. Hari abadamu bamwe ngo ntago ngo bakora fucking job. Ngo ntago ngo bagira ibiki. None ukanina ngo mwana ngo wangure ngo agacupa. Ndakanywa njyenyine. Ngaho nyemeza. Ngaho kiriya cyane nyemeza. Sibyo nakubwiraga. Sha tugende, sha tugende. Kandi aba wigize gutyo se? Gute? Gute? Reba bemereye ukuntu gutyo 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 nyine. Gute nyine? Hano usa neza, arasa neza mwana. Nawe ndabona ntacyo ubaye. Njyewe banyita rabyo wese bakwitana. Mbwira se hano. Nitwa Esther. Witwa Esther. Ufite akazina keza. Akazina keza. Ariko uranyirebeshwa, ukuntu nyirebeshwa. Shuri urimo kunyirebeshwa neza. Yes we. Nanakwikundiye. Ese wareka kunyanduza? Uvuze utankozeho ntabwo wavuga. Ndimo ndashyugumbwa kugukoraho. Ese ko mbona ufite ibikabyo byinshi? Sorry, nta natuje. Nyine ushaka kuvuga iki ubundi? Nshaka kukubwira. Ankuremo na ekuteri kugira ngo numve neza. Banyumviraga muri koteri. Sorry noneho. Aramukunda. Ubajije uriya? Ubajije uriya? Ndavuze ngo ntago mubajije nyine, naye mubwiye ngo ngiye kukubwira ko ugira ute? Ugira ute? Ndabona twari twabyinana. Ndagukunda. Ndagukunda. Iyo ndirimbo ntabwo uyizi. Iyo ndirimbo ntabwo uyizi. Abantu mwabaye muke. Urirebye usanga njye nawe tuberanye. Yego. Njye nawe uri tureba. Ntabwo bireba. Nta nubwo twaberanye. Njye nawe ntabwo bireba ko tuberanye. Niyo tutaberanye. Niyo tutaberanye. Uko nsuku nguko. Uko wambaye uko. Uko nambaye uko. Ako se igeze nugere. Hari undi se wabonye wambaye gutya y'abantu. Njye ubundi ndabaha. Ariko abantu muri simbukuruza. Uri simbukuruza kuba uri muremure ntabwo bisobanura ko njyewe wanereka. Sibyo? Ako ni hahandi. Njyewe umukobwa wa pasiteri. Ni hahandi nzaguta. Umva. Utakunsakuriza reka. Ejo tuzasohokana se. Usohokana. Ndakwemeje we. Usohokana nande. Manika. Mwambonye? Ishyamba ryanjye naryo ndabona rikeneye gukorerwa. Ubundi ahaho humagaye wampaye inka humagaye. Aye. Hasi ubundi abakozi bo narishyizemo undi nta kintu barimariye kweli. Rero ko bahereye hari hepfo. Ko bashobora kuba barahera, niho bahereye. Bite? Boss. Kuri hano ye mwana? Ndi hano kabisa. Bimeze bite? Ni sawa boss. Ese kuryamye hano warwaye bimeze gute? Nsobanurira. Agira ngo se si ibibazo. Dore reba uku nguku nsa nuku nguku umbona nyine nuku nguku kabisa. Aha ngaho nsanze niho iwanjye. Naho n'ibyo ubona nambaye nibyo myenda yamfite. Reba uku nguku nsa nyine tu. Ubuzima ni ubu ngubu kabisa. Ubundi ufite ababyeyi? Ntabo mfite rwose, ntabo mfite. Uku nguku mbona nyine ababyeyi banjye baragiye baratashye. Ubu ni uku nguku urimo kumbona, ubuzima ni ubu ngubu. Bose nimba rwose ufite icyo wamfasha wamfasha. None se sha, ubu se ubu koko kugowe kwe, ubayeho nabi kwe? Nawe ariko nta kundi, buzima buri turi. Ubuse wari ugeze mu wa kangahe kwe? Hapi. Nta kwiga? Nta kwiga. Ubwo se wagutwara mu rugo nkagusubiza mu ishuri, wabyemera nkutware nkujyane mu bandi bana? Amahirwe se nayakura he bose? Wabikunda? Ubu buzima urabona mbwishimiye ko. Ubuse urya ute baba we? Njya Kondora gute? Bizagorana pe. Ngaho ngwino tugende, ngwino. Duhita tugenda bose. Ngwino tugende nkutware mu bandi bana, ngwino tugende. Aya mahirwe rwose, amahirwe urakoze.